Noneho nabereka, njye kukubwira uburyo wakoresha telefone yawe igihe cyagihe hari igihe abantu uba uri kuyivugiraho, ariko abantu bandi bagushaka bakakubura kubera ko uri kwivugiraho. Uyu munsi nanone ngiye kwereka code ushobora kuba wakanda, abantu bagushaka uri kwivugiraho bagahita babona uri call wait, cyangwa se bimwe abantu bakunze kwita busy. Nta kindi ngiye gukora, ni ugukurikirana video ukayirangiza, kandi ku musozi w'iyi video ndaza kwereka uburyo wabikuramo. Wifuza no kuba wabikuramo, si ngombwa ngo ube wabishyira muri telefone yawe iyo ari yo yose. Gusa nkubwire ngo niba ibi ngibi ubizi, si ngombwa ngo ucommentinge uvuga ubusa cyangwa se untuka. Niba ubizi, ikomereze, wikirirwa ubyumva habe namba. Uyu munsi nanone reka mbabwire uburyo wa telefone, uburyo telefone yawe ushobora kuba uri kuyivugiraho, ariko n'undi muntu yagushaka akakubona, agasanga uri wait, ariko ukaza kubona ko yagushatse. Rimwe na rimwe hari igihe abantu badushatse bakatubura turi nko kuzivugiraho, barangiza bakatubwira ko batigeze banatubona ku murongo habe namba. Iyi code igiye kukwereka igiye izajya igufasha mu gihe uri kuvugira kuri telefone yawe, umuntu wundi ugushatse nawe ube ubashe kuba wamubona. Icyo uzakora ni iki: uzaza muri telefone yawe, nurangiza wandikamo iyi code ngiye kuba nakwereka, ariyo *43#. Iyi code kandi icyo ishobora kuba yanagufasha, hari igihe ushobora kuba wenda uri nko mu kazi, uri kuvugana n'abandi bantu bijyanye n'akazi, ariko hakaza kugira undi muntu ugushaka, akagushakiramo wenda mufitanye nk'izindi gahunda runaka, bigatuma nawe ubasha kumenya ko yagushatse mu buryo bworoshye. Ari iyi code. Iyi code kandi irakubwira ko ari ingenzi mu gihe ushobora kuba wenda uri ahantu runaka, kuko iyi code ishobora kuba yagufasha kumenya neza neza niba hari abantu bashobora kuba bagushatse bagasanga uri call wait mu gihe uri kwivugiraho. Ibi cyane cyane ndabibwira abantu wenda bakunze kuvugira kuri telefone cyane cyane. Iyi code kandi numara kuyikanda nkuko ndi kugenda mbibereka, uzayikanda nurangiza ushyire kuri simukadi iyo ari yo yose waba ushaka kuba wayishyira muri telefone yawe. Nkuko nababwiye, muri telefone zacu ubu ngubu yagezemo. Ikindi ngiye kuba nabereka ku musozi w'iyi video, uko nabibasezeranyije ngitangira video, ikwereka uko wakuramo iyi code, kugira ngo niba utanabishaka cyangwa se niba wanabishyizemo n'ubundi utanabishaka, uzabikuremo. Icyo uzakora, uzakanda #022#. Iyi code nkweretse niyo izagufasha gukuramo ibi ngibi nkweretse. Iyi code nk'uko ndi kuyibereka, #022#, iyi ni code mpuzamahanga ikoreshwa muri telefone iyo ari yo yose. Kandi iyi code ikuramo code izo ari zo zose zaba ziri muri telefone yawe waba warasizemo. Si iyi ngiyi gusa nkubwiye, hari n'izindi code nyinshi. Cyangwa se hano ukana subscribe kugira ngo dukomeze kubana ibiganiro byanyu bikurikirana umunsi ku munsi. Wowe wafashe umwanya wawe ukankurikirana, ndagushimiye. Cyangwa se hano ukanda like, ukanda subscribe niba ari ngombwa. Kandi ikindi nanone, uze kuyisharinga ku bantu byibura batanu wumva byabafasha. Ndagushimiye, tuzahurire muri step zikurikira.